Se nganiriza umukunzi wanjye. Umukunzi mwiza, ndagukunda cyane. Ndashima Rurema wadukunze, Rurema Imana yacu, Imana ya data na mama, ikaba Imana y'ababyeyi bacu. Natwe twembi ni iyacu kuko twayirazwe n'ababyeyi. Turayisingiza, tukayitaka, turahimbaza, tukayishima, kandi nibyo koko, nibyo bikwiye kuko ariyo yaduhanze. Iyo nteye intero nteye ngatekereza rubanda, ibi byose rurantesha rutishisha ruti sibyo. Nyamara intangiriro yacu irazwi. Sekuruza wacu niwe waduhanze, agaha kororoka, turavuka, ababyawe babyara ababyeyi, abo babyara umwiza nkunda, wowe mwari mwiza unkwiye. Yagennye imiterere yawe utaravuka, ihuza uturemangingo uba urusoro, irakubumbabumba kugeza ushyitse, uravuka, imiryango irishima, ukuze ubu mwari mwiza nkunda. Amashyi rwose. Ukiri muto njye sinari nkuzi, gusa nanjye nari muto nkawe. Narakuze, ibihe birashira, binshitsa kwibonekerwa, nisanga hafi ya marayika, turaganira bishyira kera, ibyishimo bitaha umutima wanjye. Gutandukanye gutana biraranga kuko nari mbonye ikibatuza, umwiza nifuje kuva kera, wowe mwari mwiza unkwiye. Amena, aha. Simvuga ibi ngira ngo ntebwe, kuko ibyo mvuga urabiruzi. Gusa uteye neza mukunzi, iyakuremye yakuremye neza. Ntega amatwi mubwire, ndagukunda cyane urabizi, nifuza kubana nawe iteka kuko nakubonye ngukenye. Amena, amashyi rwose. Anyibukije mu gihe cy'iremwa, igihe Eva yaramajije, igihe Adamu yaramajije kubona Eva, icyakurikiyeho ni nk'iki ngiki. Yaravuze ati: "Akara ko mu mara yanjye, akagufa ko mu magufa."